Shefu, note nagoye ngo wandikire abandi bana wazirangije? Urampemba se? Oya. Unyishyurira minerval se? Nese njye nawe turi guhangana? Ese wowe kuza unkanga? Turi guhangana. Wasubiranye ubushefu bwawe se? Cyana wanyweye ibiki ubundi? Ariko reka nkubaze. Ngaho noneho ugenda ubwire diregiteri ngo hari umwana wishyura school fees, ngo namuhe ngo yandikire andi bana note ku kibaho, ngo arabyanga. Nese ibyo ni ngo Wowe bishyura ugaramye aho ngaho wanditse ayo mabinga. Ni ngombwa se ngo ibyo tubijyane mu buyobozi? Niba nkuhaye itegeko, ryubahirize. Iryo tegeko ntaryo badusomeye nkinjira muri iki kigo. Kandi ikindi kintu ngiye nanakura, buri usaba ntabwo agenda gutya. Amanota asumpa icyo umaze, navuga ngo kantine unjyanamo se, aho uzi ko wantomboye koko? Usaba agenda akambakamba. Ah, sawa nyine. Ushaka ngo nkupfukamire wowe? Wajya ukazandika mbese ubundi. Njyewe urarinda wamenyeza ingwa kuri babyeyi yanjye, hari ingwa ziriho ko hariho amakaramu ngana ko nigafata. Fata nawe ugenda ujye kunyandikira note, akira mwari. Genda. Oya mwari, reka nkwereke, hari umwarimu wa English ku kibaho yasize yanditseho ibintu. Akira nawe ujye kumfatira izo note. Uzabimenyera ku manota nzaguha. Gahabwa akato, ariko ntimukaze mudukangisha amanota sha. Amanota se n'amafaranga bihurirayo? Uzi ko koko mwagiye mukitereka. Ese abandi barimu ko bari kubakura aka karasigara amahorora? Icyo gicucu kirimo arimo. Nzaragafite, ariko Yes. reka man, njyewe ntukazamumpagiraho izo bora nakurabura man. Maze ukwezi kose ndi kugufasha note. Iki iyo ukwezi kwawe gupfuye, hari n'ikaramu nzanira.